Imana ije nonaha ku buzima bwawe, izanye ibaga, izanye umufuka, izanye umuzigo urimo ibisubizo byawe. Nta mpamvu n'imwe ufite yo kugira ngo urire, nta mpamvu n'imwe ufite yo kugira ngo uhangayike. Oya, rekeraho. Ijambo ry'Imana, Imana irakubwiye ngo ceceka were kurira, niyo izanye igisubizo cyawe none. Dusome ijambo ry'Imana riboneka muri Samweli wa mbere igice cya 16. Harimo ijambo rivuga ngo were kurira. Uwiteka abwira Samweli ngo uzageza ryari kurira? Noneho arakubwiye ngo uzageza ryari kurira? Urarira kandi igisubizo cyabonetse. Urahangayitse kandi Imana yazanye igisubizo cyawe, yaciye inzira, yagushyigikiye, ije nonaha. Wowe icyo usabwa, tegereza, humura, izere, urindire icyo yavuganye nawe, ije kugikora. Nkandira flow ndetse unakore subscribe kuri YouTube channel yitwa Dukuzumuremyi Church Online. Imana ije none irashaka kuguhoza amarira, akira ubuhanuzi bw'Imana.